biteye agahinda ni inkuru ikomeye ku banyarwanda bose inkuru ibabaje hashyizweho guma mu karere mu Rwanda hose amasaha y'ingendo ashyirwa saa moya inama y'abaminisitiri yatangaje ingamba nshya zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 zirimo ko amasaha y'ingendo yashyizweho saa moya z'ijoro mu gihe ingendo zihuza umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'izihuza uturere zahagaritswe iyi nama yateranye kuri wa mbere tariki ya 21 ukwezi kwa gatandatu umwaka 2021 yari iyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame muri Village Urugwiro mu byemezo bikomeye byayifatiwemo harimo ko ingendo zibujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo mu gihe ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa kumi n'ebyiri z'ijoro inkuru irambuye ni mu kanya